Hanyuma muri iki gitondo nanjye ndagira ngo nkubwire ngo wifurize abandi ibyiza, kubera ko kugira neza ntibisaza. Kandi ikirusha abantu ujye wifuza ko n'abandi bakimenya. Hanyuma iyakuzamuye irakuzamuye kugira ngo ubere abandi umumaro. Nasomye ijambo ry'Imana mu gitabo cyo Kubara n'ibice byaho 11 n'umurongo wa 25. Uwiteka amanukira muri cya gicu, avugana nawe, yenda ku mwuka umuriho, amushyira kuri abo bakuru uko ari 70. Nuko umwuka abaguyeho barahanura, hanyuma nyuma yo guhanura, iyo ugeze ku murongo wa 29, Bibiliya iravuga ngo Mose aramusubiza ati: "Ni njye."